نعم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم كتبا زو موفان مياريتو بجي تجين نينا كوبا إمام أشور كوبا لغساري شبا إسلام ياجر كوري سجود يوبا مني هاسي ومتكوري هاسي نتسنا با إسلام مموري نمو سباشي زمتكو هاسي akaba yatangira gusoma akaba yahasomera ku n'izindi do zitandukanye umusaraba yatarawe cyangwa se umusaraba yataha akaba yasoma akazamura nijwi ido n'abari inyuma bose bari kuvuga Amina nabo bari kuri so jude iyi masara mubanime yarari tubajije ndavugane reka nze kuza kugira icyo nkivugaho kuri umwe mu misigiti aho bacu byagaragaye ko umuntu yaje arabasarisha isara ya nijoro ya keya mureyila bagera kuri sujudi bubamye hasi bagera basabi duwa undi na akayisoma cyane kakndi umuntu aba ari kuri sujud akavuga ati subana abi l subana abiy lla n'izindi akari mtume sallallahu alayhi wasallam wsalam yayasoma ari kuri sjud koauueoaunasan amdik a ii subuun udusu rabu lmalaikati wruh izo ni zimwe muri avikari umuntu ashobora gusoma ari kuri hanyuma ho ikibazo kiri ni ikijyanye no kuba umuntu yaba ari kuyobora abaisilamu musala noneagatatangira gusoma urugero unati alahuma ahdini fi man hadayt waafini fi man manafayt watawalani fiman tawalat ibyobose agatangira kubisoma ari kuri sjud asoma muri rusange um ahdin fimanhadat wafin fi man afat agasoma muri rusange bari kuvuga amin

إنه بيفموا ديني الإسلام أرجي رأى الشيخ بن باز رحمه الله يابا جوجوتينو أرنج رفقتي وهذا كونه بجهر الدعاء أثناء سجوده غير مشروع هذا، بل يدعو بينه وبين ربه ولا يجهر، وهكذا المأموم، فالدعاء في السجود مستحب، ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء، ويقول صلى الله عليه وسلم: أما الركوع فعظموا فيه الرب وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم لكن يكون بينه وبين ربه لا يجهر أو لا يجهر جهرا يؤذي من حوله يشوش على من حوله فالمأموم والإمام لا يجهر وهكذا المنفرد الدعاء سر في السجود الشيخ من باز رحمه الله cyo kuba imamu ashobora kuba yabari kuyobora isala ari kuri sujudi agasoma cyane cyangwa se nabamamumu ma bari kuri sujudi bavuga amina cyangwa iduwa zabo bakazisohora mujwi ryo hejuru ibi bavuga yko nta nkomoko yabyo bifite mu dini ntibyigze bikorwa n'intumwa y'imana muhamad sal lahu aleih wasalam ntibyigze bikorwa n'umwe mu basahaba ukora iki ngki yarakwiye kugaragaza habikura kubera ko ibikorwa by'isala ni ibikorwa biri taukifiya

icyo tugenderaho mu bijyanye n'amagambo tuvuga mu gusari ibikorwa dukora turi gusari tawqifiya nuko dukopera mutume sallallahu alayhi wasallam kubera ko ibikorwa byo mu sala n'amagambo y'isala biri ta'abudiya ni ibikorwa bya ibada wal ibada la tuqbal ibada ni kwakirwa hatta taktamil cyangwa se kugira igihe yujuje shartain sharuto zigera kuri sharto ya mbere kondisiyo ya mbere no kuboneka icyo bita ikhlasu niya kuba ibada isengesho shora ikoze kubera aho ariho supanatara icyo ntabwo gihagije kubera ko ngo wakoze ibada kubera imana icya kabiri gituma ibada yakirwa ni mutaba ni ukwigana mutume muhammadinusororaho areba sanama umuntu aramutse asahaye neza agasari kubera imana rwose afite umugambi mwiza ko ari gusarare kubera Allah ariko isahara yakayikora binyuranyije nuko mutume sororaho asanama yikoze ntabwo isahara ishobora kwakirwa ntabwo yakwakirwa nushaka usarira k'igihumbi

ولذلك ابن القيم رحمه الله مجتبش أدى والدوام منان وزاكو يجرى جيكو مري مواطن أهاني ما نسويزو بسبب كاني هارموني جيهو مناري ادوي سجود إدو منا سمي سجود إدو يسجود دي حديث متومي صلى الله عليه وسلم راتوب قلتي أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد أهان همونو أبري أكبري هافي كاني نا الله كرتهان دي هوسي نيجيه يوبا من مصالة ومدكوري هاساري

ariko remyu sari nta na hamwe byagaragaye ko yari ari gusari ngo asome cyane duhe amuswara abayisilamu inyuma bavuga amenya ari kuri sujudu ntaho biri waridari kane bamutum atarabikoze amuswara nta muntu wemerewe kuza ngo abikoreshe abantu abeshya abana babwire ngo iduha ni ibada ngo no gusaba kuri sujudu bigira imbaraga agasoma n'izi hadifu yarangiza agahita wenyine yongeramo ikintu tumatigize akora iduha ni ibada namu no gusaba kuri sujudu ni byiza cyane namu

agasara asohora ijwi yanasoma akora aniyumvikana turamubwira duti gusohora ijwi ni sonarana ariko tubikoraho tumenye yagize gute yabikoze aho atabikoze tukagira gute tukabereka iyo rero niyo ideni y'ubuyisilamu naduru madarili hayifudara ni ukuvuga ngo aho dalili igihe niho tujya aho dalili igihe niho tujya twe ntabwo duhimba ngo tuvuge ngo ngo kubera ko gusoma iryo ari byiza ngo kandi sujude umuntu akwasabira ngo bikaba bifite umwanya ukomeye ngore kanange ntiyongeremo akantu kanjye ko kuzamura ijwi ngo abantu bavuga amenyine inyuma nkuko nigeze kumva ngo hari umuntu winjiye umusore asarisha abayisilamu utahajyute ageze aho umuntu asoma konote asoma idohe mu kinyarwanda abayisilamu bavuga amenyine ibyose ni ibibazo abantu bagomba kwigira idini bakarimenya idini ntabwo ryinjiramo santima zawe idini ntabwo ari iryawe nta nubwo ari iryawe ntabwo ari iry'umuryango wa idini ni iry'imana niba idini ari iry'imana minnara la icyavuye ku mana n'ubutumwa wa minanabiyi icyavuye kuri mtume albalaa niuko yatugejejeho ibyo yazanye wa lana aitiba al twebwe akazi dusabwa n'icyo dugomba no gukurikira ibyo batuzaniye me sa wsaam hakaa ala abdllah bn mubarak rahimahllah uku ni ko abdullah al-mubarak yavuze mtume yatugejejeho ubutumwa natwe dutegetswe gukurikira bijyanye nibyo yazanye ibyo yakoze mu busobanuro turabikora ibyo atakoze ntabwo twemerewe kubikora nta na rimwe byagaragaye ko mutume aba yarasomye duha kuri sujudu azamurijwe abayisilamu bavuga amenyo inyuma ntabyo uyu nguyu uri kubikora ntabizane atuzanire habifi ivuga iki kintu ikintu mutuma atakoze mu busobanuro ntibyemerewe kugikora iyo bigeze muri bad ni ngombwa kuyikora nkuko mitomeye yayikoze utazanyemo ibitekerezo byawe iyo bigeze mu buzima busanzwe nta kibazo kuba wavumbura utuntu twayo dushya biremewe iterambere riremewe no kuzana ibitekerezo bishya biremewe mu buzima busanzwe mu dini muri ibada mu nsengecshu dukurikira korani na sona ibitaraje muri korani no muri sona ntabwo twemere kubikora niyo mpamvu isahani yatara wehita urayisare kubera ko mutume yarayisaye hari abantu b'abantu usahani bavuga ngo mutume ko yaretse gusaritarara imwe mu isarire iri cye yarayisaye ariko papa icyo mutume yakoze twemere kugikora yarabikoze n'abasoha ba barabikora akomeza no ku isengeri yo mu rugo no ku gihe cya roma bisubira mu musigiti niyo mpamvu tukiyikora ariko iyo tugeze rero kuri maso areba iti ''ese umuntu ayoboye abayisilamu umusora azamuye ijwi'' ngo nabo bavuge amenya turamubaza duti ''ibi bintu bikora he'' iyo ahabuze turamubwira ati ''kurikira sonana ureke kubeshya abantu himba'' turasayira umuvandimwe nk'umwana we mugari we ako kuri wakoze iki kintu asabe n'imana imbabazi kubera ko ibi ni ibihimbano buzaniye abantu ibi ni ibihimbano buzaniye abantu iyo umuntu yari kuri sojude agasoma ido biremewe

Ee, byagaragaye ku sala ya ndese ndetse na rimwe ku sala zo mu ijoro bityo rero dusaba imana yuko yaduha gukurikira ukuri no kureka kuzana ibihimbano mu idini kubera ko nta kamaro k'ibihimbano baisilamu uretse ko bitworeka wallahu alamu wasali allah ala nabiyina muhammad wa alihi wa wasalama